Igihe kimwe ku musozi wa Rubona hari umusore witwaga Gisa. Gisa yari umuhanga utuje kandi ukunda gukorera ibintu bye byose ku gihe. Gisa yari afite icyerekezo cyiza mu buzima, ariko yari arangajwe n'ikintu kimwe mu buzima bwe: urukundo. Umunsi umwe ubwo yajyaga gushaka inkwi mu ishyamba, yahuye n'umukobwa witwa Keza. Keza yari umukobwa mwiza cyane, ufite ijwi rituje kandi ryoroheje. Yari aje ku iriba gushaka amazi, ariko yari yikoreye n'agakapu gato karimo imbuto. Mu kugera ku iriba, ako gakapu karatannye kenda kugwa hasi. Gisa yihutira kugatora ngo akamusubize. Maze Gisa amuhereza amubaza ati: "Aya nayo ni ayawe?" Keza nawe amusubiza amwenyura ati: "Yego, urakoze cyane." Aho niho urugendo rwabo rw'urukundo rwatangiriye, batangira kujya bahura kenshi bakaganira, mu magambo yabo habaga huzuyemo ubusabane bwinshi. Keza yaje kubona ko Gisa atari umusore usanzwe, ahubwo yari umuntu wita ku byo akora, akagira ikinyabupfura mu buzima. Gisa nawe yaje kubona ko Keza yari umukobwa ufite umutima mwiza, utuje kandi wubaha abantu bose. Buhoro buhoro urukundo rutangira kubinjira mu mitima. Buri munsi bahuriraga ku iriba, bakagirana ubusabane, bakaganira ku buzima bwabo n'inzozi zabo z'ejo hazaza. Gisa yakundaga ukuntu Keza yari afite intego yo gufasha umuryango we, naho Keza agakunda uburyo Gisa afite umutima wo gukora no kutitinya. Ariko urukundo rwabo ntabwo rwanyuze inzira yoroshye. Umuryango wa Keza wari ufite umugambi wo kumushyingira Rugamba, umugabo wari ukize cyane mu gace kabo. Rugamba yari azwi cyane kubera ubutunzi bwe, ariko yari afite umutima w'ubwirasi kandi akunda gusuzugura abakene. Nyina wa Keza yaravuze ati: "Umusore nka Gisa ntacyo yadufasha, Keza agomba gushaka Rugamba." Keza yagize agahinda kenshi, ariko ntiyemera guca ukubiri na Gisa. Yaravuze ati: "Urukundo rwacu rufite agaciro kuruta ubutunzi bwose. Sinshaka umuntu w'inyuma, nshaka uha agaciro umutima wanjye." Gisa nawe yari afite ubwoba ko ashobora gutera Keza ibibazo mu buzima bwe. Yaravuze ati: "Keza, ndagukunda, ariko sinshaka kugukura mu munezero wawe. Ndashaka ko ubaho ufite ibyiza byose." Keza yaramwumvise, ariko ntiyemera guta urukundo rwabo. Yaravuze ati: "Ntacyo nahomba, kuko urukundo ni ryo shyamba rinyongerera imbaraga. Gisa, tugomba guharanira ibyacu." Nyuma yo kuganira n'umuryango, Keza yababwiye ko umunezero we uri muri Gisa kandi ko atazigera abaho yishimye n'undi wese utari Gisa. Ababyeyi ba Keza baje kwemera urukundo rwabo, babona ko ibyo Keza yavuze bifite ishingiro. Igihe cyaje kugera Keza na Gisa basezerana kubana, batangira kubaho mu buzima bwabo bw'urukundo, ariko bagiraga ubufatanye hamwe no kwizerana. Nubwo bo batari bafite ubutunzi bwinshi, bari bafite ikintu gikomeye kuruta byose: urukundo rw'ukuri. Urukundo rwa Gisa na Keza rwatwigisha ko umutima w'umuntu ufite agaciro kuruta ubutunzi. Rugaragaza ko urukundo nyakuri rwubakira ku kwizerana no gufatanya mu bihe byose, ibishimishije n'ibibabaje. Buri wese yagombye kwibuka ko ibintu byo hanze bishira, ariko urukundo rwa nyarwo ntirushira. Byongeye kandi, gukurikira umutima wawe no guharanira ibyiza birashoboka igihe cyose ufite ukwizera no gukunda bya nyabyo. Iherezo ryabo ryabaye ryiza cyane, kuko umuryango wabo wabaye urugero rwiza rw'amahoro n'ubufatanye. Urukundo rw'ukuri rwubaka isi nziza. Nyuma yo kubana, ubuzima bwa Gisa na Keza bwabaye urugero rw'urukundo rwuzuye amahoro n'ibyishimo. Bafashanyaga buri munsi mu mirimo y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Nubwo batari abakire mu buryo bw'ibintu, bari abakire mu rukundo rwabo no kumenya ko bafite ugushyigikirana hagati yabo. Gisa yaje kwiga gukora ubuhinzi bwa kijyambere, yiga guhinga ibihingwa byera vuba kandi bifite akamaro ku muryango. Keza nawe yaje gushinga umushinga wigisha kudoda, afasha abagore bo mu gace kabo kwiga kudoda no kwibeshaho. Ubufatanye bwabo bwatumye buzura ibyishimo kandi baba umuryango w'icyerekezo mu baturanyi babo. Abaturage babo gukeka ko urukundo rwabo rutazamara igihe kubera kubura ubutunzi, ariko nyuma y'igihe babonye ukuntu Keza na Gisa bubatse ubuzima bwiza kubera urukundo rwabo, harimo ubufatanye no kugira intego imwe. Ibyo byatumye abaturage bose batangira kubafata nk'urugero rwiza mu mudugudu wose. Umunsi umwe umuturanyi wabo witwaga Mukamwiza yarabajije ati: "Mbese mu buzima bwanyu mubigenza mute kugira ngo mubashe gukundana gutya?" Keza yaramusubije ati: "Urukundo ni nk'igiti, ugomba kucyitaho, ugashyiraho amazi n'ubutaka bwiza. Iyo mukundana bya nyabyo biroroha, kuko muranafashanya muri byose." Umunsi umwe ubwo Gisa na Keza bari bicaye ku kabaraza bareba uko izuba rirenga, Gisa yaravuze ati: Keza, uribuka umunsi wa mbere duhura nagufashije wataye agakapu, ariko ntabwo nari nzi ko uwo munsi wari unzaniye impano nziza iruta izindi mu buzima. Keza yarasetse, aramubwira ati: "Nanjye sinzi uko byagenze ngo ngusanganire, ariko icyo nzi ni uko umutima wanjye wakumenye nk'uwo ntazigera nsimbuza." Gisa na Keza bakomeje kubaho mu munezero no mu rukundo kugeza bageze mu zabukuru. Nubwo ubuzima bwabo bwari bugoye rimwe na rimwe, bwarangwaga no kwihanganirana mu bibazo bimwe na bimwe, urukundo rwabo rwakomeje kumera nk'ikirere gitekanye kitagira igihu. Urukundo rwa Gisa na Keza rwabaye nk'umucyo utazima, rwibutsa buri wese ko urukundo rw'ukuri rudashingira ku by'isi, ahubwo rugaragarira mu mitima y'abemera guharanira ibyabo.